Inzozi mbi, igice cya gatanu. Ndagushimira gukurikirana Mwizerwa Media TV. Mbese wasigaye ufite amatsiko angana iki mu gice cya kane? Ubwo umugambi wanjye wo gutoroka wari wanze, ubwo nakandaga kuri buto kugira ngo kamera nari nasitaye muri ya kampani zitangire zifate amashusho, inzogera zabo zikongera gusakuza, umuntu ntaza akamfata ukuguru, ubwo umugambi wanjye wo gutoroka ukaba warupfiriye aho ngaho. Ntucikwe n'igice cya gatanu. Nibyo koko warose nawe urinda wumukeraho. Ubwo nari maze gupanga umugambi wanjye wo gutoroka, nari maze kurira igipangu nzi ko ngiye gusimbuka nkacika, umuntu ntazi yamfashe ukuguru. Natekereje ko ninsubiramo hasi ibyanjye biraba bindangiranye. Nakoresheje imbaraga zidasanzwe kugira ngo mve aho hantu. Wa muntu wari umfashe ukuguru naramwiyatse mu buryo budasanzwe. Ndazamuka mpagarara ku gipangu hejuru atabashaga kungeraho kuko cyari kirekire. Uwo muntu abonye mucitse yatangiye kugira inama yo gutora amabuye akantera. Inyuma ku gipangu hari hari abasekirite baharindaga ku buryo ntawe nari mfite wo gucikira. Nasigaye nibaza icyo gukora ndakibura. Ubwo nari ndi kwibaza nta gisubizo mfite, ako kanya umuriro waragiye haza umwijima udasanzwe. Natekereje ko ari wo mwanya wanjye wo gucika. Nakuye itafari rimwe ku gipangu nditerera hirya kure cyane. Abari barinze inyuma bagize ngo ni njyewe usimbutse, birutse bagana aho ntereye itafari. Ubwo ako kanya nanjye nururutse nitonze. Ako kanya narirukanse ndenga mu muhanda. Bo bakomeje gushakisha bagira ngo ndi hafi aho, ariko nari narenze. Nakomeje umuhanda uva muri iyo kampani wari ukikijwe n'ishyamba. Gusa nari mfite ubwoba kuko numvaga kuko biri kose bashobora kumfata cyangwa bakankurikira. Nigira inama yo guta umuhanda nkanyura mu nzira zo ku mpande kugira ngo ntaza guhura n'ibyago byo guhura n'abakora muri iyo kampani bakamfata. Ubwo nagendaga muri izo nzira mu ijoro ryinshi cyane, numvaga ibintu bigenda bikoma hirya no hino, nagira ngo ni njyewe bagiye gufata, ubwo niko kwirukanka cyane mfite ubwoba. Nakomeje inzira zose muri iryo joro, ndagenda ngera ku gipangu cy'iwacu. Ubwo natangiye gukomanga ku rugi ngo papa wanjye ankingure kuko ariwe twari dusigaranye mu rugo. Papa wanjye yumvishe uhonda ku rugi, yikanze ari abamuteye baje kumutwara. Ntabwo yaje ngo arebe uje gukomanga ahubwo yarasakuje cyane, ndetse aranatabaza avuga ngo nibamutabare. Yarasakuje arongera arasakuza cyane, aho nari ndi nanjye nagize ubwoba ati bari bugire ngo hari ndi igisambo. Ubwo nakomeje kumubwira kandi njye ariko ntiyabyumva. Ako kanya nashatse aho nsimbuka ngwa mu gipangu mo imbere. Nagiye nsanganira papa wanjye. Ubwo we yumvaga ibirenge yagize ngo ni abamuteye arushaho gusakuza, ariko ntibyatinze yasanze ari umwana we. Yarishimye cyane arampobera ambwira ko namuteye ubwoba, mubwira ko byose nabikoze kugira ngo nihorere, ariko arambwira ati mwana wanjye Imana ishimwe ko ugarutse. Ubwo twakomezanyije inzira isubira mu nzu, mubwira uko byangendekeye n'aho nari naragiye kuko yari yarambuze nagiye ntamubwiye aho ngiye. Namubwiye inkuru y'uburyo nari ndi gutembera, nagera mu nzira nkatura agakarita kariho nomero zifungura igipangu cya ya kampani. Ako kanya sinatindijemo nihuse njya kuri ya kampani. Namubwiye ibyambayeho ubwo nageragamo inzogera zigasakuza. Namubwiye uburyo ki naje guhinduka ukora isuku kugira ngo mbashe kuba aho ngaho ndetse mpasohoke amahoro. Namubwiye uburyo ki nabonye umurambo wa mama. Namubwiye uburyo ki nesitaye kamera muri icyo kigo kugira ngo njye mbone amakuru ndetse nzabashyire no hanze ku karubanda. Namubwiye uburyo ki nagiye gucika nkafatwa ariko bikarangira nanone mpikuye bikaba bitumye ngera mu rugo iryo joro. Papa wanjye yaratangaye cyane ariko agira n'ubwoba atangira kwibaza ko umwana we bazamwica. Ntibyatinze amasaha yari icumye buracya nsubira ku ishuri. Ubwo nageraga aho bambaje aho nabaga, nabasobanuriye ko nari ndwaye. Mu by'ukuri nabahishe ukuri kose, sinifuzaga ko hari uwamenya ko nari mfite gahunda yo guhorera umubyeyi wanjye. Sinifuzaga ko hari uwamenya ko ndi gushaka amakuru kuri iriya kampani yari ituye hafi y'iwacu. Nakomeje umugambi wanjye nitonze, ubwo ku ishuri bagira ngo ni uburwayi busanzwe, ariko njye nari nzi gahunda nari ngamije. Ubwo amasaha yo gukina yageraga, abandi bana baraje baranyegera, bambajije impamvu ntishimye, nababwiye ko ari uko maze iminsi ndwaye numva ntameze neza. Ariko ko bakomezaga kunyitegereza, babonaga mu mutwe wanjye ndi gutekereza byinshi. Umwe mu nshuti zanjye yaranyegera ambaza impamvu ntatekanye. Ndamubwira ati byose bimeze neza, nuko nari maze iminsi ndwaye. Yakomeje kubona ko hari icyo mukinga, ndetse ntifuza no kumubwira. Yageze arekeraho kumpata kumbaza amakuru. Nanjye nta gahunda nari mfite yo kuyamuha, kuko nifuza gukora ibyanjye mu ibanga. Rimwe na rimwe najyaga kuyashaka amakuru umubyeyi wanjye atazi aho nagiye, agahangayika akeka ko hari uwabangiriye nabi. Yajya kubona akabona ndatashye. Ntibyatinze amasaha yo gutaha yarageze, ubwo nanjye mfata inzira nerekeza mu rugo. Nagendaga ntekereza icyo nakora kugira ngo nzashyirire kampani hasi, ndetse n'ukuri kwayo kose nkushyire hanze. Abambonaga babonaga ko nahindutse, ariko njye nkababwira ko ari ukubera kurwara. Sinifuzaga ko hari uwabangamira umugambi wanjye. Ubwo narakomeje ngera mu rugo. Ubwo nageraga aho papa wanjye yanyakirije ibyo yatetse, numvaga nta peti mfite yo kurya. Nari mfite amatsiko yo kumenya niba kamera nasize nesitaye muri ya kampani ziri gukorana na kompiyuta yanjye. Nari mfite amatsiko yo kureba niba koko ziri kohereza video kuri kompiyuta yanjye, kugira ngo nzabone amavideo yo gushinzira kampani mu rukiko. Ubwo ninjiye mu cyumba cyanjye, ndetse nkinga imiryango yose n'amadirishya kugira ngo hatagira unyinjirana akazamenya umugambi wanjye. Yemwe na papa ntabwo yari abizi neza ko ari byo ndimo. Namubwiraga ibintu akumva ari ibikino, ariko njyewe nari nkomeje. Ubwo namaraga gufungura kompiyuta yanjye, nabonye video idasanzwe. Za kamera zari zatangiye gukora neza. Nabonye uwatakaga muri video yari arimo kwicwa urupfu rubi. Bari barimo bamukuramo ibice byo kugurisha. Mu by'ukuri bari baramujyanye bamubwira ko bagiye kumuha akazi, ariko nta kindi bari bagamije kwari ukugira ngo bamukuremo ibice babigurishe. Ako kanya navugije induru kubw'ibyo nari mbonye. Natekereje ko aribyo bakorewe umubyeyi wanjye. Papa yaje yiruka agana ku cyumba, yasanze hakinze abura ahanyura. Yambajije icyo mbaye, ariko sinari mfite intege zo kumusubiza. Natekereje ko ariko umubyeyi wanjye nawe ariko bamugize. Numvishe bindenze, ndetse numva umujinya uranyishe. Nakomeje gahunda yo kuzashyira iyo kampani hanze kuko byari bindenze. Izo video nakomeje kugenda nzibika kuri kompiyuta, ariko numvaga mfite intege nkeya kubw'ibyo nari nabonye. Iyo video nari mbonye cyari ikimenyetso cyiza cyo gushyirira kampani ku karubanda. Iyo kampani yoherezaga abakozi bayo bakaza mu gace k'iwacu, batangaga amatangazo bavuga ko bakeneye abakozi. Ikibabaje, abageragayo hatahaga bakeya, ndetse wakurura amakuru ugasanga nabo batatashye nta kazi bahafite. Twibazaga aho bajya bikaducanga, kuko ntawamenyaga ngo barapfuye cyangwa baracyariho. Negeranyaga neza amashusho yaturutse kuri za kamera nesite muri ya kampani, nkayatunganyiriza neza kuri kompiyuta yanjye, ndetse nkabihuza n'ibyo nabonaga by'abo bantu bajyaga kwaka akazi ntibagaruke, ndetse nkabona ko umugambi wanjye ugeze ku iherezo wo kubashyira ahagaragara. Ubwo nari maze kubona amakuru ahagije, numvaga ntazakomeza kurindira kuko abapfaga bari benshi. Bwarakeye mfata igikapu kirimo kompiyuta yanjye nerekeza kuri polisi. Ubwo nageragayo bambajije icy'ingenza, ariko yambisobanuye numvise mfite umujinya n'agahinda. Natangiye gutongana nibaza icyo barindira umutekano, kandi kampani yaramaze abantu ibica, bakababeshya ko bagiye kubaha akazi, naho ni ukubabaga bakabakuramo ibice by'imibiri bakabigurisha ku bakire. Abapolisi nasanze barambwiye ngo nimvuge ikinzanye cyangwa nsubire inyuma ngende, kuko bumvaga ameze nk'umusazi, kandi koko nanjye numvaga nataye ubwenge. Natangiye gusobanura polisi mbabwira ko ubwo iyo kampani yageraga mu gace k'iwacu, bazaga gutanga amatangazo bavuga ko bakeneye abakozi. Icyari kibabaje ni uko abatahaga bari bakeya mu bagiye kugashaka. Ibakururaga amakuru mu basigaye, wasangaga ntawe n'umwe ufite akazi. Wibazaga aho bagiye bikagucanga, ndetse no muri icyo kigo nta babagamo. Ibyo byatumye ngira amatsiko yo kumenya ibikorerwa muri icyo kigo, ndetse n'abasobanurira uburyo ki nabuze umubyeyi wanjye, uburyo baje kumushakisha mu rugo ndetse bikarangira banamwishe. Bambaje niba mfite ibimenyetso kuko bifatika kugira ngo bamenye aho bahera. Nababwiye ko mfite amafoto ndetse n'amavideo muri kompiyuta yanjye agaragaza ibikorwa by'iyo kampani. Nafunguye kompiyuta yanjye ntangira kubereka amavideo barimo kubaga abantu nta n'ikinya babateye. Umwe muri abo bapolisi nabonye asohoka atishimye. Naketse ko ashobora kuba adashyigikiye igikorwa cyanjye cyo gushyira iyo kampani ahagaragara. Ubwo yasohokaga nanjye naramukurikiye, gusa namweretse ko atari we nkurikiye. Nagiye nsa nk'uwitabishwa telefone, ariko nari ndi kuneka ngo menye aho agiye. Yagiye atanga amakuru kuri ya kampani, ndetse ababwira ko ndimo gukurikirana ibikorwa byabo, ndetse ko nifuza kubashyira ku karubanda. Naje kumenya ko iyo polisi yakoranaga n'iyo kampani. Ako kanya nabonye ko nta butabera ndi bubonere aho hantu. Nasubiye mu nzu nirukanka vuba vuba ngo njye gufata kompiyuta yanjye nigendere, ndetse nzageze ikirego cyanjye mu rukiko. Ariko ubwo nageragayo nasanze ibintu byahindutse. Ba bapolisi bambujije gutwara kompiyuta yanjye, ndetse bambwira kuyisiga ku ngufu. Nababwiye ko bidashoboka. Ako kanya wa mupolisi wari uri hanze nawe yinjiye vuba vuba inyuma yanjye. Yambwiye ko ngomba gusiga iyo kompiyuta cyangwa nkabura umubyeyi wanjye. Nibajije ibibaye biranshanga, nibaza niba ari kuri polisi ndi, ariko ndayoberwa. Ako kanya nomero ntazi nabonye mpamagaye mu buryo bwa videwo. Narayitabye ngo menye ibibaye. Ako kanya nubwo narebaga muri videwo yawe kuri telefone, nabonye papa wanjye barimo bamukubita ndetse banamubabaza cyane. Bambwiraga ko nintasiga iyo kompiyuta aho ngaho irimo ibyo bimenyetso, n'ubundi birarangira bamwishe. Natekereje ko ngiye kubura papa wanjye nawe nk'uko nabuze mama. Ako kanya naketse ko ibyanjye bindangiranye. Ya kompiyuta narayibahereje, ndababwira uti: "Nimundekere umubyeyi." Ako kanya baramuretse, kompiyuta yanjye barayitwara, ndetse bambwira ko nareka n'ibyo ndimo, ndetse ko ntazabibasha cyangwa se nanjye nkazahasiga ubuzima bwanjye. Ubwo nari maze gutanga ya kompiyuta irimo ibimenyetso byose byashyira ya kampani hasi kugira ngo ntabure umubyeyi wanjye. Cyari ikibazo gikomeye cy'uburyo nashyira ya kampani hasi, kuko ibyagombaga kuyishinja byose nari nabitanze. Mbese ubutabera nagiye gushaka kuri polisi ko ntabwo nabonye ibimenyetso nagomba gukoresha nshinze ya kampani bakabinyaka? Ese tekereza ibyanjye byo gushyira ya kampani ahagaragara byararangiriye ahangaha? Ntuzacikwe n'inzozi mbi. Igice cya gatandatu.